tariki 3 kugera 6 Werurwe 2026 inteko rusange y'abepiskopi gatolika mu Rwanda yateraniye kuri Centre Pastorale y'abepiskopi gatolika mu Rwanda ku Ruyenzi mu mirimo y'inteko rusange y'177. Umuhango wo gutangiza imirimo y'inteko witabiriwe nk'uko bisanzwe na nyiricyubahiro Musenyeri Rinaldo Katara, intumwa ya Papa mu Rwanda, akaba yarazanye n'umunyamabanga mu biro by'intumwa ya Papa mu Rwanda, Musenyeri Daniel Tumiyeri, ni umunyamabanga mushya uje bwa mbere muri iyi nama. Mu ijambo ryo gutangiza imirimo y'inteko, Perezida w'inama y'abepiskopi gatolika yashimiye intumwa ya Papa, aha ikaze n'umunyamabanga mushya, yifurije abepiskopi kuzagira imirimo myiza, yibukije kandi ko hakiri kiliziya nyinshi za paruwase za santarari zigifunze, asaba abepiskopi bagenzi be gukomeza gushyira imbaraga mu ikinamico yegera abakristo. Intumwa ya Papa mu Rwanda yavuze ko sinode kugendera hamwe, umunyamabanga mukuru wa sinode mu biro bya Papa i Roma adusaba gukomeza uyu mwaka ndetse n'umwaka utaha muri urugendo rwa sinode yo kugendera hamwe. Yarangije yifuriza abepiskopi kuzagira inama nziza. Umuyobozi w'inteko yamurikiye bagenzi be gahunda yose uko yakabaye, bafata imyanya yo kwemeza ibiri byigwiremo. Cya mbere hari gutegura inama ihuza abepiskopi b'u Rwanda n'abepiskopi b'u Burundi, akorebe izaterana mu cyumweru gitaha kuva ku itariki ya 9 kugeza ku ya 12 Werurwe, izateranira i Kigali. Abepiskopi basuzuma aho imyiteguro y'umuherero waba usanzwe buri mwaka uzaba kuva ku itariki ya 3 kugera ku ya 8 Gicurasi. Uwo mwiherero ukazabera i Kibeho. Twagarutse ku nshingano z'inama y'abepiskopi. Abepiskopi barebeye hamwe uko izi komisiyo zavuguruwe, banyura mu nshingano za buri komisiyo. Komisiyo zari 23 ubu zikaba zaravuguruwe zigirwa 13, dushingiye ku ivugururwa ry'inyandiko Predicate Evangelium, aribyo kuvuga ni mwamamaza ivanjiri, inyandiko ya Papa Francisco yasohotse muri 2022. Muri iyi nama ku ivugurura rya za komisiyo y'uburezi, abitwa representant diocésain de l'enseignement catholique, abepiskopi bemeje ko guhera ubu bazitwa directeur diocésain de l'éducation catholique, ni ukuvuga abayobozi b'uburezi gatolika muri diocese. Basanze hari za komisiyo zikora neza ku buryo buhoraho n'izindi zigifite intege nke, yemezwa ko zihabwa imbaraga bihereye muri diocese. Abepiskopi bagariye nanone kuri sinode kugendera hamwe iri mu gukomeza imyiteguro ya sinode muri uru rugendo turimo muri uyu mwaka wa 2026 ndetse dutegura n'umwaka utaha. Abepiskopi baganiriye ku rugo rwo gufasha abasaseredoti n'abiyeguriye Imana kuruhuka no kwivugururamo cyangwa kwigaruramo imbaraga za roho mu kurangiza ubutumwa bwabo. Abepiskopi bongeye kuganira ku nshingano z'urugo rwa Mutagatifu Teresa bashinze muri diocese ya Cyangugu, bafatanyije n'abiyeguriye Imana na diocese gatolika ya Cyangugu.
centre spirituel izajya ifasha abasaseredoti n'abiyeguriye Imana ku kwigaruramo imbaraga za roho mu butumwa bwabo. Baganiye nanone ku mbuto ya yubile y'impurirane, yubile y'impurirane y'imyaka 2025 yo gucungurwa kwa muntu n'125 ivanjiri igeze mu Rwanda. Baganira ku rugendo rwa yubile, bemeza ko hagomba gusohoka inyandiko 3. Ya mbere, imbuto z'iyogezabutumwa mu myaka 125 ishize, inyandiko ku byaranze imihimbazo ya yubile y'impurirane, n'inyandiko cyangwa ibaruwa y'abepiskopi igaragaza icyerekezo cy'iyogezabutumwa mu myaka 25 iri imbere, mu rwego rwa yubile ibigamije gusubiza amaso inyuma, ukareba aho tuvuye no gutegura ejo hazaza. Inama yateguwe na ASEAC, inama za conference episcopale zo muri Afurika yo hagati, Rwanda, Burundi na Congo, yateguye kutumanaho abepiskopi barebeye hamwe imyanzuro yafatiwe mu nama y'itumanaho yateguwe na ASEAC yabereye i Kigali, kandi yiyemeza kuzayishyira mu bikorwa bashyigikira imiyoboro isanzwe y'itumanaho no kurushaho kunoza itumanaho mu butumwa bwacu. Baganiriye ku icapisha za Bibiliya kugira ngo zishobore kugera ku bakristu. Baha ubunyamabanga bw'inama y'abepiskopi gatolika guhuza ibikorwa byo kugeza Bibiliya ku bakristu n'icapishwa rya Bibiliya mu bufatanye n'abandi bafatanyabikorwa. Baganiriye ku mushinga w'inyubako nshya ku cyicaro cy'inama y'abepiskopi Kigali, inyubako yajyana n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Abepiskopi nanone barebeye hamwe ko amahugurwa kuri liturujia ya misa yagiye akorwa muri za diyosezi n'ahandi hatandukanye, hifashishijwe igitabo Duhimbaze Misa uko bikwiye. Abakristo bishimiye icyo gitabo kuko kibafasha kugendera hamwe nk'umuryango w'Imana. Abepiskopi biyemeje gahunda yo gusohora ibitabo byifashishwa mu mihimbazo itandukanye no mu masakaramento. Mu nama y'abepiskopi nanone bongeye kurebera hamwe ibijyanye n'ubutumwa bw'ingoro ya Bikira Mariya Kibeho. Bemeje ko ubutumwa bwabo bwo ku ya 12 Mata 2025 ku ngoro ya Bikira Mariya bwashyirwa mu ndimi zitandukanye zumvwa n'abakorera ingendo nyobokamana. Bemeje kandi ko habaho kunoza uburyo bwo kwakira abagana Kibeho. Hazashyirwaho amabwiriza areba ibikorerwa muri za shapeli no mu nkengero z'ingoro ya Bikira Mariya Kibeho. Biyemeje gushyiraho muri buri diyoseze abasaseredoti bashinzwe ubutumwa bwa Kibeho, bakazajya bakorana n'ubuyobozi bw'ingoro. Hari ibikorwa binyuranye bikorerwa Kibeho, za shapeli n'ibindi bikorwa by'ubuyoboke mu nkengero z'iyi ngoro bisaba guhuzwa no kunozwa kugira ngo bishobore kugendera hamwe mu butumwa bwa Kibeho. Abepiskopi nanone barebeye hamwe aho imyiteguro y'inama mpuzamahanga ya Sinyis World, inama ku itumanaho, izabera i Kigali ku itariki 3 kugeza ku ya 8 z'ukwa munani, kureba aho bigeze, kandi bishimira ko hari benshi
batangiye kwiyandikisha bifuza kuzitabira iyi nama. Abepiskopi basuzumye ibibazo biriho muri iki gihe nyuma y'imyaka 125 imwiyogezabutumwa ni inshingano zo kwamamaza ivanjiri, basanga byibanda cyane cyane mu ntumbero dufite imbere hakwiye kwibandwa ku iyogezabutumwa ry'umuryango, ubuyobe bujyana n'iterambere ry'ibintu muri iyi si ya none. Basanze kandi hari uruhurirane rw'amadini menshi y'ibyaduka atuma abakristu bagwa mu rujijo mu kwemera kwabo. Abepiskopi biyemeje gushyira imbaraga mu kwita ku rubyiruko, gutegura neza abasaseridoti n'abandi bogezabutumwa. Abepiskopi biyemeje kandi kunoza inyigisho mbonezamubano za Kiliziya no gushishikariza abakristu kurushaho kumenya no kwamamaza ubutumwa bwa Bikira Mariya nyina wa Jambo. Biyemeje gukomeza guha imbaraga ikenurabushya ry'ubumwe n'ubwiyunge. Bagarutse ku kibazo cya za Kiliziya zigifunze, bongera kugaragaza ko bababajwe n'uko hari abakristu bagiye kumara hafi imyaka 2 badahurira hamwe mu misa ntagatifu. Bakaba bizeza ko bakomeza kubaba hafi kandi ko bakomeza kuvugana n'inzego za leta zibishinzwe kugira ngo haboneke igisubizo gikwiye. Abepiskopi barangije inama bifuriza abakristu gukomeza kugira igisibo cyiza no kuzahimbaza neza Pasika ya Nyagasani. Bikaba bikorewe ku Ruyenzi ku ya 6 Werurwe 2026.